So guys, nongeye kuba ikaza hano kuri Venke Impa. Niba utarakora subscribe hano kuri Venke Impa, ndagusushikaza kugira ngo ukore subscribe, tukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora bya filime yacu Ibanga. Ndetse niba ukunda filime yacu Ibanga, ndetse ukaba uri umukunzi wa filime yacu Ibanga, ukaba utifuza no kugira ngo watakaza filime yacu Ibanga, kora subscribe ubundi tukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora. Murabizi ko filime yacu Ibanga ahantu tugeze ari ahantu utagomba kuba wacikwa ukuntu byagenda kose. So guys, rero niba uri umukunzi wa filime yacu Ibanga, mwabonye ukuntu niyori bamukoreye isabukuru, kandi mwabonye ukuntu binashimishije cyane, kandi umuntu wese warebye filime yacu Ibanga episode yasohotse ejo, mwabonye nubwo yabageze itinze mu gatoya, ariko mwayibonye, mwabonye ukuntu yasohotse imeze neza, kandi murabizi ko tubakunda cyane. Murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi arimwe biba byaragenewe, kandi murabizi ko nta kundi kuntu twabigenza, kandi filime yacu itabagezeho yitwa Ibanga nta kindi kintu twababwira, kandi murabizi ko tubakunda, niyo mpamvu tuba twabageneye filime yacu imeze neza. So guys, rero niba filime yacu Ibanga iba yagushimishije cyane, usabwa kugira ngo ubu nayisharinga kuri bagenzi bawe nabo bakomeze barebe ubutumwa buba muri filime yacu Ibanga. Kandi niba warakoze subscribe hano kuri Musiga Empire, nkaba ngushimira cyane kuko uri umuntu w'intwari, wahisemo neza kuba warakoze subscribe hano, kuko icyo nicyo kintu kiba gikenewe cya mbere. Subscribe ubundi nicyo kintu cya mbere kiba gikenewe hano kuri channel, kugira ngo tubone ko abantu tuba turimo gukorera baba bahari, tumenye ko tutaba turi gukora ibintu byo kwirebera. So guys, rero niba ureba filime yacu Ibanga, ndetse ukabona kurikirana filime yacu Ibanga, ndetse ukabuzi ko ica kuri Miss Nyambo, ndetse ukaba ahantu tugeze tuba turi kumwe, ese episode yasohotse ejo wabonye mike, ese episode ibintu wabonyemo nibyo warushaka kubonamo, ese episode yasohotse ejo yakwigishije iki, ese tugarutse hano kwa Kiramani mu rugo ho wabonye mike, ese rwa rukundo rwa Niyori na Nyambo ubona ruzaramba, hariho Ive na Jojo, ese niba ukunda filime yacu Ibanga uba ungu ejo episode yasohotse wungukiye mike, ese filime yacu Ibanga ikwigisha iki, ese filime yacu Ibanga ibintu byubonamo byose nibyo ushaka kubona, cyangwa se filime yacu Ibanga yarakubihiye? Niba ukunda filime yacu Ibanga, usabwa kugira ngo ube wakura subscribe hano, kugira ngo dukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi, kandi murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba twabateganyirije filime yacu Ibanga, kugira namwe mube mwabasha kwibonera ubutumwa buba muri filime yacu Ibanga. Kandi niba ari bwo bwa mbere wagera kuri iyi channel, usabwa kugira ngo ube wakura subscribe, dukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi, kandi murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubagezeho filime yacu Ibanga, kandi filime ibabereye, filime ibereye Abanyarwanda. Ndetse niba uri umukunzi w'Ibanga, ndetse ukabona kurikirana Miss Nyambo muri rusange, ndetse ukabona kunda n'imyaka itingereza iba muri filime yacu Ibanga, ndetse ukabona kunda ukuntu Niyori wacu yakitinga neza nk'umuntu kuko uzi ibintu by'abazi gukora, ndetse ukabubona ko abantu bose bakitinga muri filime yacu Ibanga bakore ibintu byo baze bataba bari gutinira ku mitima zacu, ndetse urabizi ukuntu Niyori we ibintu byo barikora byo ni ibintu bye, ndetse nagashakisha, kandi ni urabizi ko Niyori akunda Nyambo cyane kubera ko ari n'umunyacyaro. Rero murabizi ko abanyacyaro cyane dukunda kuba dufite n'urukundo rwinshi cyane, niyo mpamvu rero tuba twabageneye filime yacu Ibanga ngaba ari mwebwe iba yageraho. So guys, rero nabatindiye twongere duhure mu kanya sasa batubagezaho episode ikurikira ya filime yacu Ibanga. Murabizi ko isaha ari sasa batubagezaho episode iraba ikurikira. So guys, rero niba utarakora subscribe hano, nkaba ngushishikariza kugira ngo ube wakora subscribe, kandi twongere duhure sasa bazuzuye. Murakoze.